Anabina hano nuko badakoma subu bimeze bitera. Nuko nyine ngira gutya nkagenda n'urufunguzo. Naho ubundi banduguye. Ntiheruka no gukura nka. Gusa kini giki kinini. Wabaye ikigaso. Koko. Umugabo arasinda akamera kuriya akagwa mu cyobo kubijya atabasha kwikuramo. Nge Nyirashyano nubwo nsinda sinamera nkawe nta muntu uranterura ku muhanda. Ubu ngubu ngo manuka ari mu cyobo ngo ngiye kugukuramo. Oya? Yewe we kankitegereze neza. Yewe. Uguko no kunywa gusa. Oshaka. Yese ntambara nafite zo kujya mu cyobo ngiye gukuramo abantu basinze. Mbayeho rwose ntambara nafite zo kujya mu cyobo ngiye gukuramo abantu basinze. Mwiriwe neza. Ko nubita tumbasaba. Nande kureba icyo kintu ngo cyagaramye mu cyobo. Wabone se y'umukuramo we. Reka. Neza buri agize icyabone byawe ari kibazo. Sura ndefite imbaraga zo kujya hano mu cyobo ngiye gukuramo umusinzi. Yego. Yewe. Yese nabivamo rwose. Reka. Nyamara ushobora kugira ngo n'umusinzi kandi aho afite ikibazo. Ndetse nabivamo rwose we. Wowe niba ushoboye jyamo. Reka njyamo rwose. Jyamo rwose. Nyamara iyo umuntu afite ikibazo rero. Ikibazo kise ko ari inzoga. Oya ntabwo ari inzoga. Ni inzoga da. Reka njyamo ndebe. Ubwo ko ari inzoga rwose. Ufite ikihe kibazo? Ni inzoga. Yewe ngaho terura wikorere nk'uwikorera umurambo. Inzoga z'iki gihe. Bana ya. Mugiye kumukuramo. Mukuramo. Abo kaze ntihagaraye nirebe iyo filime ukuntu ugiye kurwana n'abasinzi. Babasinze bakananirwa kwicyura. Yewe urashobora gusa ufite imbaraga. Ese no kuntu wigeze gukora Imana koko nk'umuntu wakora Imana yakakwiye kuba atyo. Wabaye iki? Umugore ubanga kumfasha n'ubugome bwe. Ubugome agira. Ngewe aho batamagarana hano ndebe bitegereze. Ngenda gutarura umusinzi mu cyobo. Ngewe umunyazirundi. Uyaba ukuntu usinda mu muhanda hose. Ubutahane wowe. Banawere ayo wampaye. Ubutahane wowe. Banawere ayo wampaye. Ubutahane wowe. Isa waje ukamfasha. Ko nawe utaha azabigufashamo nawe. Amfasha iki? Wabo azarorere kumfasha. Yewe ukuntu ariko yanduka. Ukuntu yanduka ari mu ukuntu yigeze gushyira ikariso yanjye mu rusenda. Nkahura namwe ndi kurwana na ya ndaya yiwe mwarangiza sha. Ntacyo barashoboye aho. Njyewe gukoraho ahubwo guhereye isamvire no mu gipangu. Kandi yagerayo nteganyirize. Nanjye haranza byishyurirwa. Haranza byishyurirwa. Ingewe ndimo nkora. Haranza byishyurirwa. Ngewe Nyirashyano kugira ngo n'inzoga nk'izi ngizi. Reka nkubwize ukuri. Ko namuvana ahangaha. Yewe murashobora ko Imwe nziye nkikinguye. hariya muri umurokore. Ngaho fasha twere. Fasha nk'uko Yesu yafashanye. Utahane wowe. Ese udombereze ko mbona n'ubundi yabaye umurambo ukareba mpaka ukamena. Ana we. Imana irampa imbaraga ndamukuramo. Nanjye Nyirashyano niteguye kukwitegereza. Njye nari kuri bamukorera amasiporo kugabanya ibiro. Ntacyo. Utahane wowe. Ngo nza muteruze. Wewe. Bamugongo ntwacikiye. Umva musone ko mubirindira aho hirya. Kasa nawe wiroshe wijya. Menya yapfuye ahari n'umurambo. Si n'umuntu we. Abantu bazi gushaka cyo kora ndebe. Njya kugira ngo nshaka umugabo nk'uyu nguyu. Nyirashyano naherwa.
nabishobora ariko imana nahe iwacu aba mukecuru nubwo nashatse kiriya kigo yicaye ngo ni umugabo ariko nikijya gisinda ngo kibe nk'uyu nguyu ariko muzenda uyu ni hanyuma ibi ni hanyuma y'ibindi bigo imana bimfashamo nanjye niteguye kuba ndi hano nkagira ibi ni ibyo ngira mu nzu bimvire no ku mugozi murere uwo mugisha narige nawe azakizwa agakizwa nawe akajya kwegura mu ntuza kandi yarakijwe atari nkawe muzisangira kimwe imba nawe ni umugabo utakizirikaho Nyirashyano niviriye i Kigali niviriye kwirebera amafaranga ukagira inzira ukoze akazi mukecuru ukoze akazi rwose ubwo kuzajya mu ijuru niba uzajya mu mwaka w'ibihumbi bingahe ntabwo byinshi